None hariyo ra, ariko arahari. Yemwe we, yemwe! Oui. Mwiriwe? Nako ni muraho. Mbona wakara. Wambonye ariko. Nawe baga kumwe. Urahira ntacyo mbaye. Komera cyane ubwo ari wowe. Mukomere. Komera. Muraho? Turaho. Mumeze mute se sha? Turashima Yesu. Ni ukuri. Umeze ute se? Sha. Twicarire hano, ntitwirirwe tujya mu nzu. Nta kibazo. Hano niho hari akayaga. Nese bimeze gute sha? Bimeze neza. Bimeze neza. Mbona se wambaye agatenge keza. Ariko nawe, ako nawe nese mfata, ngomba kwambara agatenge keza. Yego se. Ngomba kuba mushya. Ariko ni gashyashya. Ni gashyashya. Umuntu yanakudodeye neza nuko. Nibyo, ariko se ubundi warebye neza? Turebe na hariya. Ariko we warebye? Wazanjyanye kuri uwo mutayeri. Ariko ubwo nawe warebye neza? Nibwo Nateze ukina nyirankuba noneho. Nateze bambonye se? Umva. Nateze bambonye? Eh. Pye. Ntabwo noneho ubwo ibintu bizima. Ntibambonye gusa se, ahubwo ni kazumbature. Reka da. Ntabwo ari nkunda urujanga nk'izi ngizi wamaga wanwinzemo. Reka reka, ntabwo amaze kwisobanukirwa, ariko ubundi bite byanyu, maze kwisobanukirwa. Ubu se wakaguza angahe kano gatenge? Ariko urimo kumbaza byinshi. Nyine kugira ngo nanjye Ahubwo uzajye banza umbwire ya deal wabonye itaraciyemo. Iyihe se? Buriya yaciyemo ngo ko nagutegereje nkakubura? Ego komanda. Uze kumpa amakuru. Yaciye. Naranaguhamagaye se? Ubundi iyi telefone yawe ubigira umuriro. Umva nawe ra. Turebe. Itawugira. Ese nyiraho buri gihe ndaguhamagara, ndetse ni amarezo hiriya hakurya iwanyu mu misozi. Aba ari amarezo, ni ukuri. Ahubwo njyewe nagize ngo wankujeho. Ntabwo nabi. Ntamaga afite umutima uhagaze, mvuga ati nyirankuba nzamukubitisha inkuba. Oya, nkubwire, ndagukunda, ubizi ko ngukunda. Yego. Urabizi koko, ubwo kuko naguhemukiye? Gashaje, biriya iravuga ngo wizera umwana w'umuntu avumwe. Reka reka. Nuko nyine nabirenzeho nkanakwizera. Oya, ni ukuri, naragiye burya. Bo zimpe neza. Ndareka buracya, ndazinduka mu cyakare, mbikora kwa kundi, ndangije ndagenda nca ku ruhande gutya, ndakomanga. Maze gukomanga, nditeresa, mpagara nka hariya, araza rwose. Mva, arabirenga neza. Amaze kubirenga asubira inyuma, arongera arabirenga, apo ajya gufata akabasa ashyiramo ubuze, ngaje gukaraba mu maso, arongera arabirenga. Nabwo ntindaguhamije. Ubu byarakoze? Byarakoze. Ahubwo se kamaze nkubwiye konze ko hahorayo imirwano ya buri munsi, umuntu waba hari ubwo ajyayo uko ajya bararwana, icyo kintu ndakizi, umuti warakoze. Ko ntabyambwira se, ko ntajya mbona aza afite umunabi cyangwa ubu yarakaye? Uzarwanya akakubwira. Eh, ashobora kumbwira ati mvuye kwa nyirashyano biranze. Araceceka se? Cyangwa kwa nyirantabwa cyane nyine. Ntabwo. Ntabyambwira. Yaba ari igiti mu jisho. Cyangwa abagira ngo ahubwo ntarakara ko yagiyeyo. Yaba ari igiti mu jisho, naho ubundi ndakubesha, narabikoze kandi nzi neza ko kuva kirya gihe niko bimeze. Sha, urazi. Sinzi ukuntu wazaza gutyo wenda ukamutata, ukamuganiza, ukasa n'uganishaho, ukumva ko hari icyo yakubwira kuri ibyo, ariko njye nzi ko ariko bimeze. Hanyuma se uwo mukeba bameze ate? Erega nubwo dusangiye umugabo, ariko simba nifuza ko yabaho nabi. Nyine icyo nshaka nuko azamundekera gusa, akigumira hariya gusa, nawe azagenda ashaka abandi. Urabizi? Cyangwa azanarorera. Azamukurikira. Azamundekera? Azamukurikira, ni ukuri. Nawe yaramuhozwa, ariko buriya ko numva buri munsi ni jugu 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 jugu, azamukurekera. Yamwihore se nkamwigumanira. Nibyo. Mbese nta makuru wamukuyemo? Ariko se ukamwigomana, ubundi ruriya rusaza buriya rushoboye n'akazi. Akazi se bwoko? Ko kurira ku buriri, buriya arabishoboye. Ubu se ageze hariya ntabyo azi? Byamaze gusaza. Ahaha. Nta Uriya rubara. niwe ubishoboye neza. Ahubwo ibyo biryo bingana gutya arabyesura. Arabyesura se abanyikoreye? Ariko wambabariye. Ntabwo uzi yuko abagore b'iki gihe bafasha n'abagabo. Gwiki? Basigaye babafasha. Umva. Ntabwo twebwe tukiri muri vision ya yindi yanyu mwari murimo. Nese wamufasha ute ku mugabo wifitiye ibye, nawe ukagira ibyawe? Nese ufata ku byo ugakora? Ujya igihe wamfasha se, ni utegeye namufasha. Erega ntuzi ko gikubitirwa hasi si? Ibyo Gikubitirwa. byari ibya kera, byari ibya kera, amase ya kera nta giho mu rutaro. Nibyo. Hasigaye haraje izindi système zigezweho. Ariko uzi ko kera habaga hari umugabo wigeze gutongana n'umugore. Noneho umugabo yari yasinze, umugore amujugunya hasi, mbona amuziba uturishyi, ati: "Ehe," ati: "Nkubitiwe hasi nka cyacyo," akakivuga mu izina, ati: "Nkubitiwe hasi nkacyo." None nawe wabikora? Reka reka, hari Wavuze n'ababa bahagaze. Ye? Hari n'ababa bahagaze. Ibyo byo ntabyo nzi. Karya ni akazi Umva. k'umugabo, ntabwo ari akawe. Reka None reka rero reka, abantu basigaye nkamwe rero, bafata, ahubwo reka namwe nkubwire mufite ibiryo impamvu ibiryo ahubwo bingana yamutaye, gutya. impamvu yamutaye ubwo. Ahubwo mpise numva wasanga mwaraganiriye, akakubwira ko ntacyo ashoboye. Uriya arashoboye rwose neza. Reka reka. Arashoboye pe. Umuntu ungana gutya? Umuntu ungana atya se ubura nana angana nde? Akuri munini. Yaba ataranshoboye ntaba yarahagumye, nanjye simba naramukunze. Nibyo. Mfite icyo namubonyemo, icyo uriya atamubonamo nicyo njye mubonamo. Nibyo. Cyane rwose. Cyo kwa munye wenda hikoca sha. Byose arabyujuje. Ikofe. Ari iburyo n'ibumoso, nta na hamwe atari. Ngaho no ndani. Cyane rwose, byose arabyujuje. Yewe yewe yewe, noneho nkabona baramukunze, akakunda cyo kwasha basi. Kuba sha, umva, n'iki kirahagije. N'aka karamaze. Rwose. Niko Umunyarwanda yavuze. Uko biri kose biraruta mbere. Jyewe rero rwose uriya naramukunze. Uraje pe, nta umwegu nubwo nteze no kumureka. Uraje umwegukane. Umva, ahubwo nzakora Icyo buri nzi kimwe. Icyo nzi, nagukoreye umuti, narabikoze. Nzabyemera ariko nk'amezi 4 ashize atagiyeyo. Amezi 4? Eh. Amezi 4? Nashira atagiyeyo 4 nzavuga gusa ati se? Nyirankuba 4 gusa? rwose yankoreye umuti Ayiwe. yabera. Ni ukuri uzabona ntabwo Ariko kano azasubirayo. gatenge nako waguze muri aya mafaranga ntabwo najyana nkakubonana. Ariko rero hari isharupe igura 8000. Akigura 8, igura 12,500. Aka gatenda bakavuga ko iyi nako gasharupe. Nawe nagukoreye umuti kandi uri boss kazi, nawe ndashaka ako gasharupe. Reka reka, isharupe bayambarana n'ikanzu. Oye, ubwo utampa 20 se? Sinkwaka nk'aya yandi, urampa 20. 20? Ariko Nyirankuba wajuje, umva, mwagimbonyemo ariko. Eh? Uzi ko wambonye amatwi Oya, ubu ntabwo koko nakubaye. naguhaye 50. None se nagukoreye deal. Uzagenda ubikureho 50 yose naguhaye, none uracyagaruka ngo ninguhe amafaranga. Ubu uzana mfite amafaranga? Ubwo Dore mwatse n'imyenda make. nambaye noneho nta n'imifuka ifite. Urabona igitenge kigura ngahe we? Iki gitenge se? Igitenge kigura 8000, si London? London. Aha, ariko London igitenge kigura 15,000 we. Ese 15 wowe si iki cyawe? Ibaze naguhaye 50. Ahubwo nari nzi ko waguzemo bazerishe. Ese nta makuru ufite? Use umusoni ugura unangahe? Sinagombaga se no kurya? Nari Ariko kwambara igitenge, waranabyibushye. nari kwambara Ndakubyibuhije, igitenge reba. ugasanga nanditse Amatama utubuto yatombye agasa itoto. Yizaniye 20 nigendere we. Ariko ye, ese uzajya kubimubwira ni ntabwo? Nanakuvamo. Cyangwa uzahura na muzehe ubimubwire? Oya. Ntabwo nabimubwira muzehe we. Aho mutegenda muzi, nzasanga muri kumwe, njyewe tuzanywa ikaziye. Nta kibazo, muzanywa Tuzanywa inzoga, ariko ikaze. ibintu byo kumbwira. Yesu, urunamo uzandabura byose arahari, nze ku bwenge, hanyuma tugasome. Ako se kazi ko mvugana Uzarinda uza nkurabuye se usanga utazi? Ariko se kazi ko mvugana n'uriya mugore wiwe, yaba azi ko nzabava azi ko njyewe ngira ibanga. Sha, jyewe iyo nkurebye mbona ukanura nkugira amagambo ahubwo. Oya oya dawe. Ni ukuri pe. Ntabwo nakuvamo ariko. Ah, nijoro naryamye ndota mbona ibintu byose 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 twaganiriye uri kubibwira mukeba. Ayo wowe, ni za ndoto uba wabite. Uzi ko utekereje ikintu, ukesha ugatekereza ikintu ukakishyiramo, nijoro kiragaruka. Ubu se wabonaga ari Niwicara ukajya mu mihango, ukikanga wasamye, uzaryama nusinzira ubona uratwite, utekereze ko utwite, ubona uroteye utwite kandi nta nda yinjiye. Ntabwo Ubwo aribyo. rero Ntabwo aribyo nyiraho. None Jewe nabyiroteye, nabonye uri kumuganiriza mwicaye no ku kintu cy'igifuka, niba igifuka, nimba ari igiki, nabyiroteye kandi pe. Kera ntaratangira kujya mu bapfumu nararotaga nkabona nibyo. Ubwo uragira ngo utampa 20? Nta n'igiceri cy'10. Oya, mpa 10 ryonyine cyo kura. Ah. Mpa 10 Hanyuma se ryonyine. ko narose mbona utuntu umuhereza mu ntoki? Wabonye iki? Utuntu umuhereza mu ntoki. Mpereza ndi? Ubwo ndebye nk'umuntu utarabivuze. Ariko mwakabya, oya rwose, urumva nabivuga koko? Nabivuga se nkagaruka aha? Ni ubwoba wifitiye. Ese ko umujura kwibabura kugaruka iwawe? Niko. Cyangwa ko umuroza kuroga agakomeza agenda iwawe kandi umwana Ni mwaramushyingiye? ubwoba wifitiye mana, ubwoba disi bwikure, humura. Ubu nizere yuko umugabo mufite nyine warabikoze. Umva. Uko wabimpaye niko nabikoze. Niba baragupfunyikiye ikibiribiri, bakagupfunyikira amazi, bakaguha umuti udakora, yaba ari ibyawe. Umva ibyo utangiye. Naho ubundi njyewe narabitunganyije kandi nzi. Yewe rwose, reka Ariko uzi nkubwire. imirwano iba ya buri munsi, buri munsi ni jugujugujugu. Uzanjyane iyo bari kurwana. Ngaho rero ubwo nibakubona turi kumwe bujyanye. Neza, bazaba bari kurwana bazaba bambona. Ubwo se uri mu kurwana? Ntiwambwiye yuko Aha mukeba atanzi? Ntabwo akuzi ariko. None nimba atanzi zabwirwa n'iki? Nzavuga ko nje kukurebayo. Mbo none eha. Nyine uzanzana unsige nka hariya nk'arakuremba iwanjye. Nzahita nguhamagara. Hanyuma nanjye niyizane mvuge ati "Nyirankuti banda kundangiye aha." Ibyo si ibintu bifatika. Okay, ibyo byo bizashoboka. Ibyo byo nzabigukora rwose. Ubu uzanjyana telefone igiye irimo umuriro, njye mbere nka wa mukecuru ngo akaradiyo kanjye gahora ku musego. Njye telefone, umva, n'ubu urimo maze urareba nawe Nyine uduke. Telefone yanjye njye nyamishamo umuriro ku buryo numpamagara nzajya mpita Uzahita menya uza icyo ukaza mbwira. ukaribagira, uzaza uribagira Sha, urebe. nakugura noneho n'100,000 nabiguha mwene ntuzi. Ibyo bizabaho yewe. Kuko uriya mugabo ndamukunda guhera ku ino kugeza ku mutwe, nta muntu ugomba kumunkura mu ntoki. Yagushyira mu nzu nk'iyi ukavuga n'iki kumukunda koko? Ubwo se yapfuye kuguterura ngo ngwino mu nzu gusa, nta n'ikindi Ikirenze wavuga icyo ahubwo noneho mutaraganiriye? nsigaye mutwitiye. Uratwite? Uramenye utazabivuga, navuze ko nzayihisha paka mbyaye, ahubwo riracitse, sinzi ko mbikubwira. Uhisha akantu gakura buri munsi. Ma yewe, ntwite ndabyara ntawe ubibonye. Inda ijya hano mu gikari. Ikihe gikari? Mu gikari hano, inda ijya hano mu gikari Wowe ntigaragare. Ntabwo ujya ubona ko nama nambaye umupira? Cyo ko haratukuye, uzi ko hari ibyo hano haratukuye. Uratangiye ko utari wabibonye ra? N'akazuru. Kari uko Wowe, mbikubwiye. Data we, njye nagize ngo ni ukurya neza. Ese Uzi iyo abantu ko hari barya ibyo? neza se bagenda batukura impande n'impande? Akoma hari n'agatsi kari gute akuzi ko ari byo. Mwana we, none yewe data we, warabimubwiye ariko? Nyirakuba we. Warabimubwiye? Umuti w'amenyo. Warabimubwiye? Ntabwo ndabimubwira, ni surprise. Yabahaba we, bano none hazinaga mu bicu. Hari njya numva nkagiye nkurikira umupira, nkumva avuze ngo "Mu bicu, mu bicu, mu bicu." Noneho nawe azinaga mu bicu, ndakajya we ye, reka umubyarire. Bana we, wifatire umugabo ku manywa y'ihangu. Nibyo nshaka. None se uriya mukecuru umwe twahuye ko nabonye ashaje, ubundi buriya aracyabyara? Uriya ntakibyara. Nibyarira umuhungu rero Awa uzareba. data rwose. Uzakahanyuza. Uzace mu cyuma Kandi we. nibyo nshaka. Kandi ngo baca mu cyuma we, bakareba niba ari umukobwa, niba ari umuhungu. Barareba, ariko nyine ntabwo birageza igihe. Nigeze igihe cyo kujya gucamo nzajyayo, nzanakubwira umerekeze. Nawe reka nigendere kukubwira ko byatunganye. Urumva hariya ngo utegereje amezi 4, nyamara ni burundu. Ni burundu. Ni isi ni burundu maze Imana izamfashe ntihagire Reka umuntu nkubwire. uba wumva kuko tubiganira. Umunsi Umva umunsi nyine nkubwire inzugi zazo zijegera barimo barwana igipfunsi kiri muri tikutiku, dore ko na buriya Cyangwa uriya mudamu- baba bari gukina ibyo abantu bakundana, nawe warangiza ngo barimo bararwana. None se buriya mudamu ni inshuti yanjye, ariko ntabwo azi ko nawe turi inshuti, ni ukuri ntabwo. Cyagiye sinagushuhuje nkubaza ko udaheruka kuza kugura agacupa, yumva nase yumvise yuko uri umugenzi nyine, uri umunyakabari uba waje guhaha. None se akabari se wabaye butike rijyamo n'abantu bose? Ahubwo se uriya mukecuru aranywa? Ntabwo mbizi. Sha pe, abaye yaramuretse yaba yarankoreye umuti, nazamugurira ikaziye ya byeri nkamubwira ati Ntibanywa. "Rwose ndagushimiye," nkayimuha atabizi, nkamubwira ko namukunze. Eh? Rahira. Ii, Nkamuherekeza. Ukamuherekeza mukayisangira. Tukagasoma. Nkamubwira ko namukunze kuko yampaye imari pe. Yaguhaye imari. Yampaye imari. Emera wibyarire to, wibyarire to rwose pe, umubyarire, ubundi umubyare ikibasumba we wowe, ku bundi ibyo ni ibiki? Tuzabyara umwana usa nkanjye. Oya, usa na se. Kayi. Kamurye. Usa nkanjye, ahubwo azajya Usa agenda na se. kubera ko dore nabonye urya mugore ari n'igikara, kandi n'uriya mugabo ni igikara, azamujyana nyine ajya abona adasa n'abo yabyaye. Yabyaye umwana usa nawe. Yego. Ewe data we. Bazaba basa nyine rikari Uzi inzobe. kugira ngo ujye uhahe umwana, umwana aha aza asa nawe ntase na se. Wowe se Aba ari igihombo. Urumva ari umuhahano ko numva utangiye kunsebya? Mbese ntiwajyanye umugabo w'abandi? Namujyanye he? Mwese mwarasezeranye. Gusezerana Uwo ni se umuhahano. Hasigaye habana abantu basezerana. Ni Abantu umuhahano. basezeranye, reba nka divorce zirimo muri ino minsi ukuntu zingana. Ni umuhahano wewe, watari umuhahano wese wagize amahirwe ukabona umugabo. Ngaho taha, taha nyiranko, taha, ngiye kwiyogereza ibyombo, dore ko Ah, nawe kanijyane. aho abagore bahuriye usanga barondogoye. Ubwo rugiye- Nizere kandi ko utazamvamo. Ibintu najya kuvuga. Genda, nta nubwo nguherekeza. Irorere, reka nigende.